Mumenyeshereze Bishop Gafaranga rero ngo aze amenye neza ko yiswe akiyabaye Zakariya. Ni Habiyaremye Zakariya kuri iyi mihanda, witonde Gafaranga. Bishop Uzoronga yamaze kugusimbura kuri iyi mihanda kugira ngo abwize abantu ukuri, bakomukuri we, bakomukuri, bakomukuri ye reason why ko uriya ni mama wanjye, uriya ni mama wanjye uharanira uburenganzira bw'ikiremwa muntu no kurwanya ruswa n'akarengane. Namukundaga kubi we, namukundaga kubi, numvaga ngomba kuzabonana nawe nkanamubwira ni niba ngombwa mbumukorerabushake ahantu ntuye, ariko munyandike rwose mume badge yo kurwanya ruswa n'akarengane, kubera ko Mana yanjye hari ibyo ubona biteye iseseme, hari ibyo ubona ukibaza ngo aba bantu koko, aba bantu bimeze biti. Yego yego, ndabasuje mwese abakunda kandi abakwibyiza umuherereye hose, Imana y'amahoro ibahundagazeho. Nitwa Zurunge Empire, nkaba ndi murumuna wa Bosco Empire mukuru we, ndetse tukaba turi impanga. Rero nje kuri izi mikoro muri aka kanya kugira ngo mpe ikaze Bishop Gafaranga, Bishop Gafaranga uvuye internat, uvuye kwiga. Nizere ko uvuye wize neza agaciro k'umukoresha, nizere ko uvuyeyo wize neza agaciro k'umumama. Ntabwo yaba utarabikoze, ntabwo uba wakatiye umwaka usunitse. Impamvu bagukatiye ni uko wahamwe n'icyaha. Rero uze kuri iyi mihanda, ugaruke muri sosiyete, umenya neza ngo umugore yubahwe, umugore yubahwe. Ntabwo wowe wabasha kumara amezi 9 shahu urimo wibungenze, utazi niba uri mu nda azabaho. Bamwe baravuga ngo hagati ngo y'urupfu n'umupfumu, no hagati y'ubuzima no kubaho. Uwo muntu yubahwe, yubahwe, nawe yaba afite amafuti yubahwe, umenye uburyo ugomba kubikemuramo. Umugabo n'ubasha guhanduringa ikibazo, akamenya ngo ndabicisha he, ndabicisha he, hanyuma ibintu bikagenda neza. Nta mpamvu yo kujya mu nkiko we, nta mpamvu yo kujya mu nkiko, no kwicara hasi mugasasa inzobe, kandi umutwe n'utekereza ikigomba gukorwa. Mumenyeshereze Bishop Gafaranga rero ngo aze amenye neza ko yiswe akiyabaye Zakariya. Ni Habiyaremye Zakariya kuri iyi mihanda, witonde Gafaranga. Bishop Uzoronga yamaze kugusimbura kuri iyi mihanda kugira ngo abwize abantu ukuri, bakomukuri we, bakomukuri, bakomukuri ye reason why ndimo ndamubwira rero ngo mukomeze mugubwe neza, abantu b'Imana, mukomeze mugubwe neza mwihangana. Kandi Mana yanjye, n'agahinda nanone karanyishe muri iyi minsi, kubera ko uriya ni mama wanjye, uriya ni mama wanjye uharanira uburenganzira bw'ikiremwa muntu no kurwanya ruswa n'akarengane. Namukundaga kubi we, namukundaga kubi, numvaga ngomba kuzabonana nawe nkanamubwira ni niba ngombwa mbumukorerabushake ahantu ntuye, ariko munyandike rwose mume badge yo kurwanya ruswa n'akarengane, kubera ko Mana yanjye hari ibyo ubona biteye iseseme, hari ibyo ubona ukibaza ngo aba bantu koko, aba bantu bimeze biti. Rero mukomeze mugubwe neza, ndabakunda cyane. Ni Zoronga Empire. Mbibutse kangaha habasha gucaho filime zigiye zitandukanye, duseka twishima, ariko kandi tukaza tukabona bakoma n'ukuri we, tukabakoma ukuri, kubera ko ukuri guca mu ziko ntigushye, kandi ngo ukuri ntacyo dushobora gukora ngo tukurwanye uretse kukurwanirira. Rero munyitege mwebwe mwaje kuri iyi mihanda mugafata iyi nzira twagaciyemo, abato mugasibanganya, twaje tubakoma ukuri. Komera cyane Bosco Empire, ndakwemeraga cyane. Okay, mukomeze mugubwe neza mwiyubaha. Niwiyubaha tuzakubaha, ariko nutiyubaha ntuzabitubaze, tuzagukoma ukuri, kubera ko ukuri kuraryana. Ariko kandi ngo ikinyoma kirirukanka kikagusiga ko kukaba kwigendera nk'akanyamasyo, ariko igihe kigeze kubasha gusingira cya kinyoma, kukagikacira, kukakibwira ngo ceceka, ikinyoma kigaceceka, ukuri kukajya hejuru. Abaharanira ukuri, abakunda ukuri, abakunda ibyiza, ndabasuhuje cyane aho muherereye hose. Imana y'amahoro ikomeze kubitaho. Ciao ciao. Ihumeka sinzahungabanywa n'ibihwihwiswa havugwa yuko ejo hanjye atari heza hashingiwe ku biri kumbaho. Zoronge Empire.